uyu muntu wagahanze Imana izamuha umugisha umumvugire ngo amen. Atizi isi zose siko zifite abazimu abantu ngo mujye mugenza gake akakaririmbo mushi umurumba hari abazimu barimo koko mama pastor hari abazimu barimo akaririmbo kujije ibyangombwa batura Rwanda mwese namwe bakirisitu mwese nukuri kose umwaka mushize atubere umuhire cyane nta muzimu gurimo uyu muhanzi n'ubwo yari ubisarika abazimu yari yabakubise. Daniyeli ngo hari ku ngoma w'umwami Ahasuwerusi arangije Daniyeli agira gukora imirimo myiza aratonarusha abandi batwara bose gukunda umwami aramukunda cyane nubona bari kugukunda uzamenye ko hari abiteguye kukurwanya bakagushyira muri sisiteme nimumvugire amen. Haleluya haleluya. Nubona babwirije ukamura umuntu n'umugupinga uzamenye ko byagucanze nahaga abantu umva kubwira Gehazi ntabwo yabura Gehazi abarindiriye hafi hariya. Haleluya. Ariko uyu munsi ugiye kumubwira bari hirya cyane kuko uyu munsi turi muri sisiteme y'Imana nimumvugire ngo amen. Noneho Daniyeli aratona kuko yakoraga imirimo myiza ishimwa n'abantu n'Imana atona ku Mana atona no ku Mwami mumvugire ngo amen. Ibyo bintu byose bisanga Daniyeli hose ari muri sisiteme. Noneho abo bakoranaga bavuga ku wundi Daniyeli tuzamushobora gute bazana abagore bambaye bibi basanga Daniyeli ntabwo byavamo basanga sisiteme yarabatije mumvugire ngo amen. Misi ya Daniyeli yarabatijwe hari abantu pastor ajyana kuri Yorodani yabakubita muri Yorodani sisiteme iti pardon ye ntabwo mbatijwe nsubiyeyo iyo niyo ikomeje kuzambaguza itorero mujye musenga cyane nazo zibe zibatijwe. Haleluya. Mumvugire ngo amen. Haleluya haleluya. Haleluya. Noneho baravuga bati Daniyeli misi yako yabatijwe turamutegera kuki barashakisha bamutegera muri makaburu basanga Daniyeli nta cyaka afite mumvugire ngo amen. Basanga n'icyaka nacyo Daniyeli yarakirangije. Haleluya. Baravuga bati uyu muhungu rero katumutegere ku Mana ye. Umwami yari yatanze itangazo ko muri iyo minsi nta muntu n'umwe ugomba kugira ikintu asaba agisabye iyindi Mana keretseho. Haleluya. Ariko Daniyeli aravuga ati wapi ntabwo byavamo dufite Imana dufite gikurikirana dirwa kitanya ngo dufite gikurikirana bakwanga bagukunda twicaye imbere y'ivuga bikaba yategeka bigakomera mu ntere. Haleluya. Daniyeli arangije aza kumenya ko sisiteme zahindutse aza kumenya ko amakuru yatanzwe arangije nimba yasengaga kabiri ku munsi amasengesho arayakuba akajya asenga gatatu ku munsi nimumvugire ngo amen. Daniyeli arasenga barangije batora ikirego bakijanira umwana. Haleluya. Barangije baravuga bati nubwo bavuze ngo ntihakazagira umuntu ugira Imana asaba ariko Daniyeli we arasenga Imana yo mu ijuru. Umwami aravuga ati itegeko ntirihari kuzagira ikintu cyose asaba atagisabye ngewe hazajugunywa mu rwobo rw'intare ariko mwantereye. Haleluya. Barangije baravuga bati rero umwami nta kwivuguruza yakundaga Daniyeli ariko icyo yavuze ntiyari yakivaho. Aravuga ati noneho mugende mu mugenzure mukore iperereza. Oya hari abari kugukoraho iperereza hari abari kujya mu marodi ngo ariko turakatirayo mu ntere. Haleluya. Bagasanga sisiteme zacu zarabatijwe mumvugire ngo amen. Hari abari kujya kudutegera mu gutikura no kubesha bagasanga sisiteme zacu z'umunwa zarabatijwe. Umunwa gwanje gwageze mumvugire ngo amen. Barabatijwe kuri kw'Imana. Haleluya. N'impamvu barabatijwe kandi nawe barabatijwe. Haleluya. Mumvugire ngo amen. Abo zitarabatijwe umunsi zibatijwe kuko iyo umuntu gutabatijwe gukora hari igihe kuvuga ibyo utarukwiriye kuvuga bakagutabika. Mwavugiye ngo amen. Haleluya. Amen. Umure turahanura mu izina
tamiri. Haleluya. Amen. Mu rwobo Daniel abaratandi mupfugire ngo amen. Haleluya. Amen. Atunga manda y'imidani tamiri atesha mu gitondo atangira guhanura. Muragibigabo byarabijugunye mu rwobo se murakinyama y'ibigabo byananiranye igare zitiwi. Haleluya. Nazo ziti Daniel mugaragu w'Imana. Daniel atamiri ejo mu gitondo Imana yawe irahabwa icyubahiro. Ariko mwavugiye ngo amen. Mwami mu gitondo ikiganiro cy'intare na Daniel kiraramo bararabahanurirana. Perezida dufite yindi turashonje. Daniel ati nanjye ndimusoza y'iminsi 3 barangije baririmba umuririmbyi barabona ati mbese urugamba ruzashira. Daniel ati urugamba ruzashira. Daniel ati mbese intambara izashira. Ibiremwa by'intare ati intambara izashira guma ku rugamba. Bukeye mu gitondo umwami azinduka kare mu bye arazinduka. Agira ate arazinduka. Ageze kuri rwarwo barahamagara ati yewe Daniel mugaragu w'Imana ihoraho isumba byose. Haleluya. Ahari Imana yawe ikorera yakurinze iminwa y'intare. Daniel atumva nyagasani. Mwamvugiye ngo amen. Haleluya. Imana yaje korera nagaraga imbere yaho ko ntacumuye kandi nawe nyagasani kinagucumuyeho yandinze ndacyari muzima. Mwamuhamagara bamujugunyemo arabategeka ati nimumukuramo. Daniel bamukuramo azamukana na ya ntare yo mu muryango wa Yuda yanesheje. Haleluya. Abantu barumvise yavuye mu rwobo rw'intare azamukana na ya ntare yo mu muryango wa Yuda yanesheje. Hahita hasigara n'intare zisana. Mumvugire ngo amen. Zifite ibihe zari zirishoje zazamukanye na Daniel. Yesu ni igitare. Yesu ni intare mu muryango wa Yuda. Azamuka ava mu rwobo azamukana n'intare yo mu muryango wa Yuda ariwe bose. Bamaze kugera imusozi hasigaramo intare zitabatije. Ramboga ati birahindutse. Amasengesho turayashoje. Ba generali bari bayayoboye bavuye. Ubu tugiye kwiyobo. Igihugu kitagira perezida kirigenga. Amen. Igihugu kitagira perezida kirigenga. Itorero ritagira umushumba ririgenga. Daniel akimara kuzamukana n'umwami Imana bamanukanyemo. Haleluya. Yafashije. Akimara kuzamukana na wa mugabo bita Yesu mwene Dawidi wanesheje. Intare zisigara mu rwobo ziri kwiyobora ziravuga iminsi 7 ni myinshi. Ubu turati mumvugire ngo turahari ariko hari igihe basengera ibirayi ukabona biraje rukuri rwose ntuzongere gusenga amasengesho y'iminota 30. Nji wawe ukangabura ugasenga 30 warangiza narangije kurya. Akubwira ngo ugisenga y'isaha siga uyasenga nje ndarangije. Ariko mwamvugiye ngo amen. Uzafata ubutayu ufata iminsi 5 usengera ibiryo n'umunsi ndaza biri ku meza kuruta isaha yose ntabwo byavamo. Byo basanga narangije.
ntabwo ndenze amasegonda jewe mushumba arabizi burasenga mfite ifoke cyungana yari nk'amagambo 3 gusa mu nkwereke haleluya munterere haleluya mpamvu nabandije ijambo kugira nze guhanura ijambo ryo ryatambutse hari ivanga mu buhanuzi amen amen hari ivanga mu buhanuzi hari ubuhanuzi tudakwiriye kohereza abandi bwacu ku giti cyacu mvugire ngo amen niyo mpamvu nabandije ijambo ry'Imana inigira mu bahanuzi amakamera bayakuyeho sego twumvuga Imana tugiye bakamushyiraho idosiye aba bose ni mubanzanire aba bose ni mubafate mubajugunye mu rwobo rw'intare bibwira kuko Daniyeli avuyemo nawe niko baravamo basanga yabasubiza amasengesho ngo babajugunyemo nta n'igupfa ryageze hasi intare ziti Misiri turangije katubereke zaragiye zirakubita inyama areka zari zanazikore irindwi zitajya amen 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 imisi irindwi intare zitajya si myinshi mumvugire ngo amina noneho iteraniro ryari riraho wisha kwitegereza Daniyeli ko araseba basanga nibo basebye zira mugenzi we uyu munsi abandi bawe baraseba Daniyeli ageze ku musozi Daniyeli ageze ku musozi arebye amaso y'abantu bari bamukikije biteguye kuza kureba ko yasebye biteguye kuza kureba ko yapfuye arangije aririmba ngo icyabukanye kore amaganya yose amin baturizu ukwiye gushigije byose bikurangaza izo zaguba ari imbere yawe hari ukuri imbere tukuri inyuma haleluya mpamvu tukuri inyuma umuntu ukamuhamagara uti nagize ikibazo gihumangura inyuma ntabwo yavuga ngo uri imbere hari Imana areba ibizahura atakabona atabishobora akakubwira ati njya uri inyuma akakuba inyuma nyine umuntu ukuri inyuma akora ibyo ashaka imbere hari Imana Daniyeli arokoka amenyo y'intare Meshaki na Abedenego nabo barokoka umuriro uryana haleluya barangije uwo munsi Imana ihabwa icyubahiro niyo mpamvu muri uyu mudugudu muri iteraniro
turahimbaza Imana. Niyo mpamvu namwe uyu munsi abakwiye mu rwobo rw'intare kandi yaje kumbwira ngo nimuhumure nimutuze ibyo byose mubona nibyo kubasunikira muri sisiteme yawe. Haleluya. Naje kubona hari abantu badepoje babura akazi muri ritani. Imana irambwira ngo muri uyu mwaka abantu badepoje bakabura akazi ni Imana itanze akazi rabasinyiye. Haleluya. Naje kubona abantu bagiye kwifuza kwa muganga babura uburwayi kandi babunagite, ariko Imana irambwira ngo buri wese nakora ahantu ababara ahantu yajyanye ariko dogiteri ntabone ubwo burwayi. Repetisiva dosante. Imana irambwira ngo ubwo burwayi nonaha irabuteteteje mu izina. Haleluya. Haleluya. Abantu bari mu mazu y'ikode bahagurutse mbabwira uko Imana ingiye mukamere sinashaka habe ntabwo bafite ntacyo bintwaye nukwigere ngo amen. Haleluya. Awe ntazame muki yame ayiwa kwa mami gitare gikode gikode bonye kimwe cya kabiri cy'abantu bahagaze Imana ibahaye amazu yabo. Haleluya. Irangishirambira ngo babwire ngo nabidahaye yabo ya burundu mbonye Imana ibishyuriye amakoti.